Kuri ubu isi igenda itera imbere, hariho ibikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga bikoreshwa mu buzima bwacu bwa buri munsi kuko bidufasha mu kazi dukora. Haba mu kazi dukora, mu rugo ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye tubikenera. Muri ibyo rero harimo nka mudasobwa, aho zirimo ubwoko bubiri aribwo izigendanwa arizo twita laptop ndetse n'izikunze gukoreshwa mu biro zitagendanwa arizo desktop. Gusa mu gihe tubikoresha kenshi duhura n'ikibazo cyo kwibagirwa imibare cyangwa se amagambo, aho twavuga ko ari password cyangwa se pin by'ibanga dukoresha mu gufungura mudasobwa bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Tugiye kukwereka rero inzira yo kuba wafungura mudasobwa yawe igihe watakaje ibintu wifashisha uyifungura, harimo nka password cyangwa se ijambo banga, kandi ukabikora udatakaje ibintu biri muri iyo mudasobwa mu gihe ikoresha operating system ya Windows. Uburyo tugiye gukoresha rero bukaba bwitwa Windows Password Recovery. Ukaba mugiye kubigezwaho rero nanjye Robert muri Staro Technology. Tukaba tugusaba gukora subscribe niba utarabikora, ubundi ukajya urushaho gukomeza kumenya byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga byakugirira akamaro mu buzima bwa buri munsi. Ubu buryo kugira ngo bwemere ni uko uba ufite indi mudasobwa hamwe na flash ariyo USB flash drive, cyangwa se ukaba ufite CD cyangwa se DVD iriho ubusa nta kintu kiriho. Ibi ni wakoresha CD cyangwa DVD mu gihe mashini yawe ifite umwanya cyangwa se ufite external CD-ROM drive uri buconnecte kuri computer wibagiriweho password. Ikintu cya mbere ukora, downloadinga application yitwa Windows Password Recovery Tool. Application yitwa Windows Password Recovery Tool. Numara kuyidownloadinga, yinstall kuri mudasobwa yawe idafite ikibazo. Kuyo urimo urakoresha itari yayindi wibagiriwe password. Nyuma yo gushyira iyo software muri mudasobwa, comeka flash drive yawe kuri iyo mudasobwa. Muri iyo software urabonaho uburyo bubiri bwo gukora password reset cyangwa se bwo gukuraho password kuri ya mudasobwa yindi wibagiriwe password. Muri ubwo buryo bubiri bakwereka ban ISO file, aribwo buryo bwa mbere tugiye kurebaho. Ubu buryo bwa ban ISO file ni ubwo gukora bootable media kuri ya flash drive ufite. Cyangwa ubundi buryo rero bwa kabiri ni ugukora bootable media kuri CD cyangwa se DVD. Ubwo rero uhitamo ubwo ushaka bitewe n'icyo ufite. Warangiza ugakora ahanditse ban. Numara gukora hari ban, uzabona bakubwiye ngo banning successfully, nkuko mubibona kuri iyi shusho dufite hano. Bisobanuye ko password reset disk cyangwa se flash cyangwa se CD cyangwa DVD bitewe n'icyo uri gukoresha yiteguye kuba yakuraho ya password. Ivane muri iyo mudasobwa wishyire muri ya mudasobwa wibagiweho
password. Numara kuyegera neza uyifungure, bakwereka ko ugiye gukora boot gusa. Kugira ngo uyikore hari ahantu ukanda bitewe na mudasobwa, gusa akenshi usanga ari F2, F2 function cyangwa se buto ya escape ibanditseho ESC, cyangwa se kuri delete bitewe n'ubwoko bwa mudasobwa ukoresha. Hitamo boot from disk, uzahitamo flash ariyo USB cyangwa se DVD bitewe n'icyo wowe urimo gukoresha. Umaze gukora boot, hitamo ubwoko bwa window ukoresha. Ahangaha kabiri niho uhitiramo konti uri muri iyo mudasobwa cyangwa se username, ya yindi wibagiwe password yayo. Warangiza ugakanda handitse reset password. Iyo umubare w'ibanga wa mudasobwa yawe umaze kuba reset, kanda handitse reboot kugira ngo mudasobwa itangire gukora boot up. Ibi byose nibirangira, mudasobwa yawe ihita ifunguka nta password irimo. Iyi nzira ikwemerera gufungura mudasobwa irafasha cyane ugereranyije n'izindi, kuko yo itagusaba kuba warakoze window reset disk. Inama rero tukugiriye ni ukuzajya ushyiramo umubare w'ibanga ukoresha ku buryo ushobora kuwibuka, ku buryo udashobora gupfa kuwibagirwa, cyangwa se ukawandika ahantu runaka hizewe uzifashisha igihe waba wibagiwe, mu gihe ugira ikibazo cyo kwibagirwa. Ikindi kandi, shishikariza gufungura account ya Microsoft ku mashini yawe, kuko izagufasha mu buryo bworoshye guhindura umubare w'ibanga mu gihe wawibagiwe. Turabashimiye rero mwese twabanye muri iki kiganiro, mwari muri kumwe nanjye Robert. Ibiganiro byacu by'ikoranabuhanga ntakagaruka. Ciao ciao.